mbone umuntu arampamagara ariko amamagarisha telefone isanzwe. Noneho ndavuga ni wenda n'umunyamakuru uri kugira ngo dukore iki ikiganiro ariko ubwo nk'abamaze gutongana na Yesu. Yesu dutonganya dupfuye iki? Narose inzozi mbi ndangije ariko mbona nyine narose ngo mpura n'inzoka nini cyane ngo ndayikubitagura ngo mbonira pfuye uruzira meze ubwo mpanda kangutse nkajya ntongana na Yesu nubuko mba nasenze ntubumba ndi kuroteza inzozi kubera iki ngiye kubona mbona umuntu aramamugaye umaze gutuka Yesu umaze gutongana na Yesu ati baba ati ndi umuntu ukora muri ribu Rwanda Investigation Bureau. Ati ndagushaka. Ati ndagushaka. Ati uri hehe. Ndamubwira ngo ndi mu rugo. Ati rero ati ndagushaka hano igikondo. Ati ndagushaka hano aho ribikorera igikondo. Ati uri mu uri hehe ntindiremera hagana hese ku cyamitsingi. Ati rero itegure utega kamoto uze ndi kugushaka. Ubwo abarankubye amaze kunkupa mpamagara Olive. Olive yari yabyutse yagiye nyine agiye mu kazi. Wandi umuganga. Arambwa ati ubwo niba ari ribi guhamagara tu atugiye kugufunga ati utega moto tugende ujye Uganda. Ndaje Uganda. Uye yo nuba amafaranga ndayajyana kuri ribo. Arambwa ati noneho rero ngiye kuza kukureba. Ati niba wanze kuza. Nzani modoka. Nagiye kubona nkayuma minota 30. Mbona ngezewe nge rero nari nzi ko ari buyambara nk'ibyo abapolisi bambara amakostimu yabo bakambara amashati meza mbona ngezewe ubwo araparika ku muhanda arambwira ati vava ati se ati wagize ngo ndi kukubeshya ati ngo nawe ati ni uku kuganiriza ati nta birenze ati ntugire ubwoba ati ni uku kuganiriza bisanzwe gahunda zawe urahita uzijyamo ubwo mba ndagiye nsanga hano baparitse ku cyamitsingi nyine nsanga umwe yavuyemo mwiza mwiza usa na karema w'inzobe w'inzobe ati rero twebwe ati ntabwo wari ugufunga gusa tugira n'abantu inama ati ariko byakanga bigakomeza ati tukagira gute tukanagufunga ati rero icyo nicyo tuguhamagarije ati hari umuyobozi mukuru ushaka kukuganiriza akakugira inama ari mu nama atari ko ibyo ari bukubwire nibyo natwe tugize gute tukubwiye ubwo noneho bamamagara abantu ati ntihagire umuntu witaba bataza kugira ngo twagufunze ugasanga abakozi inkuru batangiye gukora inkuru zitari zo atubihore ntihagire umuntu witaba se nta muntu ugeze ubwira yuko uri hano ni ntawe ubwo rero barambwira ngo nimbe nicaye ntegereze uwo muntu ko ava mu nama najyaga njya numva abantu bavuga bati serivisi za leta ni nziza ariko ntago nari nzi ko leta igira umwanya wo gufata umuntu nkaho yamubyaye nkaho ari umubyeyi we ubwo rero ngiyewe ndabashimira cyane barakoze ubwo nikangaga yuko nta muntu navushije amaraso nkikanga ko nta cyaki kiremereye bamfatanye nkavuga nibyanze bikunze nawe uri bumfunge ubwo rero ngiyewe ndabashimira cyane Imana ibaho umugisha kuko bajya bafata umwanya wabo bakava kuri ya mamashini yabo bakava no mu bitabo byabo bakajya kureba umunyarwanda bakamubwira ngo iki ni iki kure essence yabo none tubizirikana kure essence yabo mese hari giye mama ukunda nari umukene kandi ya mafaranga uyafite none warindirira kuyamerera mu ihembe cyangwa ngo ugiye yabikamo hari gi wacu hari umukobwa umeze imyaka 40 bajyaga bamuvugira ngo arabika Muranzi, yes you know me, it's your boy P. Onika Suez. Mbanje kwashimira kamba suza, mana ho umugisha kandi ikomeze ibarinde. Ni urugendo TV. Nshimira kwese subscribe banga ngugira ngo hahuronke mu byo ukora byose. Ojuru dui to the sweet asoma at this moment. Je suis avec ma fille. Vava, juru. Arewe. Ne atari. Atari sana. Umaze se ukavuga wanje. Meze neza ndashima Imana. Yesu ari kugabura. Na mahoro. Eh. Urebera ba darubindi. Yesu aragabura. Eh, akore mu rakazi. Ako yandirimbo ubundi nyirawe yagiye hewe. Aba sura yizi cyabura yibuka. Ngo Yesu aragabura. Yesu aragabura. Yashigishiya gakoma. Gaki yari mitanye. Yesu aragabura. Aragabura. Ni ndirimbo yari yandi. Sinzi nyirayo. Ya Karosi. Okay.
yari ya hariya undi ni seki wanumva umugabo ajya kuririmba nka Ezekiel amugira pastor Juste ngo yari umuhanzi sha Ezekiel arasenga Ezekiel uzi ko Ezekiel akubwira ibintu bikahita biba bitanatenze ese umuhanuzi hari gihe twagiye gukora ikiganiro na bakamana ahantu bita uheya ku kinamba arambira ati rovava iti imana irambiye ngo ntusubire mu cyaro ah tumugisha wawe uri Kigali Umugisha wawe usanga uri Kigali koko Ezekiel ni umukristo watari Rakari mvundi kira twaririmbaga kitongo kiranye bari ngo mu ndeke amatunda aranjyoye urakaze ngo nibakureke ngo ni mu ndeke ye amatu ndayaranjyoye ye ni mu ndeke mubyinire ye amatu ndayaranjyoye ye iyo ngiyo ona rukundo bagwangana n'umuntu nko mu cyaro ukahita wicishwa nko ku rugo rwe ngo nimundeke nigendere amashari yenda yarambiwe ugatangira kuyiririmba mu maningo ushyiramo amashari kugira ngo nyine umukubitanu umukubita ababaza umujinyo ukamwica asiri kote wo kutarikuramo ese mba ndi kuri kuramo kuri ibyanjye ariko ndi kuramo bambara ibindi wabugani w'abantu bo muri komeye nzaryambara mpaka ari nsaziyeho kufite udukanzu twiza ukagira ibiki mugiwa nikize ko nta muturimo Spoba nada kuva twamenye tumaze imyaka ine tuziranye yambara filime zimwe z'umukara ntajya zihindura nese ubugira ngo agira marinete abiri abantu bameze gutyo baba mufite abapfumu bakabwira ngo iri koti nurikuramo ngo umugisha ukora kuri utuzagiye ngo umugisha ukora kuri kanjye ndagakunda nukuri ngakunda kubi ubu ngubu abantu baza kunyaka nk'imvura iguye bakanyaka imyenda y'imbeho ariko ko sinakabaho ubakubita ibindi aho ati njye akantu umupfumu yampaye aho kugira nka guhe na ibiyonje ntabwo nakabahamba numva ahantu hose ndi ngomba kukajyana ariko uzi ko ntarenze ko ufite mu kanwa heza gutyo uzi ko usetse akaba aribwo muhabona ndebeye ibumoso ariko mpamvu urasetse niko ufite mu kanwa ha Pamela genda wabonye ute sa Pamela ese yasetse ntihagaragara eee mbese ubu wari uzanye ibikira ariko nawe niba wigeze umuyu wayi ajya aseka se yego hari amakuru mfite rero nta bintu biyoberana ibyo wakura byose nta utwika inzu nkagira ati ahisha umwotsi ejo wari wagiye cyaritse amaye nkada warampamagaye urambura ejo ku wa kabiri nagamagaye urimwe warampamagaye urambura gatatu kane Valentine yabahikira ko nari mu kiganiro atakohereza akamesaje ati ndi mu kiganiro Valentine yasubiye Nyamasheke aba yese ari kwizera ubwo wabikubwiye ko ari we nahamagaye ahubwo kwizera sara imbwa ninjajwa wamagarishije nimero kwa niriwe ndaba muri fone ko abantu bahamagaye mbazi iheruka na 2023 ebite iheruka na 2023 mwere mu biganiro muri gukora inkuru ngo z'abasikama ni barabasikama ngo mwigeze muhona umwanya wo kumamagara abasikama zi barabo tubareke ngo ibyamo ngo bigeze kure aho bitiwa ndabaga reka ampaye nka data bizu bizu mubura kuzanjyana ngo banyihere miliyoni nanjye ngo bigeze iyo ndabaga niho ngo abyeru uzayibona njye nabaririje ahantu atuye ndahayoberwa hano hepfo mbona negeranye aho gucyo uciye iwawe kuri tukamanuka aho umuntu utanga amafaranga angana kuriya wowe ntiwakivuze kumenya wambaye akamini cyangwa akabutura ukaba uzi kurikaraga nka kurariza rikaraga ko ntabizi se ndabwiriza kwigisha ryiza sinshuti yawe ntabyo nashobora ubu ni ukuvuga ngo ndasigaye none se rizavukiye i Kigali we none se yavukiye mu cyaro rize barakubeshye ni mu Kigali kavukire se kavukire ntibatwembye riza ni uw'i Kigali kubera ko yari ari kumbwa ati hari abantu bajya bavuga nk'amakuru kuri Bruce Melody bakanyobera ati yabyirukiye muri korari ati ni wo bari abarokore none se urukumva nyine atari uw'i Kanombe atarahavukiye aho uvuze rero niho uramukira atuye nawe dahira radari cyaje bwira amakuru aho uvuye rero hajya kuri radari nibyo hari abantu b'iwacu Nyamasheke bajya bambwira ngo bacururiza ngo ahantu bita kuri radari we hano hirya ujya mu Busanza yego ugana kwa Kazungu burya ni hafi yo kwa Kazungu sinjyo rero oya kafunze se ari icyo waba kandi buriya nta Kazungu yica Kazungu hari igihe Kazungu hasigaye ubundi Kazungu baturanye bakoranaga utazwi ibyo tuzaba tubimenya wa mukobwa mbabarira azaburana ryari mbega sore kwizera yabikubwira arabindusha
ntaricyabyeze uko akabiri nyuma uyu munsi w'intwari yego twaraye twibutse intwari zacu eh ntarebe Valentin karame winyibagiza eh nakujyana mpira ngo njye kwari kuri ya profete ngo divayirwa njye mba bari data eh aha n'ubwo kugwanje biribuka cyane nta seriminaje ndwaye seriminaje ndwaye ari kwibagirwa kasi ndasaza ngo nyigeze umunsi waje nyine nange mu gitondo n'ukuri nariteguye maze koga umwe neza ukibyuka ngiye kubona mbone barampamagaye mbone umuntu arampamagaye ariko amamagarisha telefone isanzwe noneho ndavuga ni wenda n'umunyamakuru uri kugira ngo dukore iki ikiganiro ariko ubwo nk'abamaze gutongana na Yesu dutonganya dupfuye iki narose inzozi mbi ndangije ariko mbona nyine narose ngo mpura n'inzoka nini cyane ngo ndayikubitagura ngo mbona irapfuye uruzira meze ubwo mpanda kangutse nkajya ntongana na Yesu ntubuko mba nasenze ntubumba ndi kurotiza inzozi kubera iki ngiye kubona mbona umuntu aramamugaye umaze gutuka Yesu umaze gutongana na Yesu ati baba ati ndi umuntu ukora muri ribu Rwanda Investigation Bureau ati ndagushaka ati ndagushaka ati uri hehe ndamubwira ngo ndi mu rugo ati rero ati ndagushaka hano igikondo ati ndagushaka hano aho ribu ikorera igikondo ati uri hehe ntindiremera hakana hese ku cyamitsingi ati rero itegure utega akamoto uze ndi kugushaka ubwo abarankubye maze kunkupa mpamagara Olive yari yabyutse yagiye nyine agiye mu kazi wandi umuganga arambwa ati ubwo niba ari ribi guhamaga ati ugiye gufunga ati utega moto tugende ujye Uganda ndaje Uganda ndaje Uganda yarayura katuze cyane cyane ndasanga ne ati jya Uganda ati cyangwa ujye mu rugo ugende ujye nyamashiki uti kubitira bukavu none agore igipfu ni hari tabise bamfatanye hari kanyanga bamfatanye ni ndagiye ntarongera arampamagara arambaza ngo vava ngo washoje ntese ntinzane n'imyenda ati imyenda se urayijyana hehe none se nimbanze ndebe ahantu ndasiga urufunguzo niyo ribi guhamagaye rega ntiribu abari abayobozi ntago wapfa kuvuga ngo ugende ngo ukubonye nari mfite amafaranga 180 nashaka kujyana muri banki se mbanze nyashyire samugakire ese mbanze mpamagare mani bunyamuhe ko ari kumbwira ngo ni mpite nza ngo ibindi byose ndabikora mvuyeyo nubu amafaranga ndayajyana kuri ribu arambwa ati noneho rero ngiye kuza kukureba ati niba wanze kuza nzayimodoka nagiye kubona nta nyuma y'iminota 30 mbona ngezewe ngiye rero nari nzi ko ari bo yambara nk'ibyo abapolisi bambara amakositimu yabo bakambara amashati meza mbona ngezewe ubwo araparika ku muhanda arambwira ati vava ati se ati wagize ngo ndi kukubeshya ati ngo nawe ati ni uku kuganiriza ati nta birenze ati ntugire ubwoba ati ni uku kuganiriza bisanzwe gahunda zawe urahita uzijyamo ubwo mba ndagiye nsanga hano baparitse ku cyamitsingi nyine nsanga umwe yavuyemo mwiza mwiza usa na karema w'inzobe w'inzobe nsanga yavuyemo ahagaze hanze ndamubaza se ni mwebwe ndi kuvugana namwe ati ngaho icara mu modoka tugende turagenda jugujugujugu n'igikondo ubwo mbona nyine umushoferi araparitse tuvamo aravuga ngo vuba mujyane muri ofisi turagenda tujya muri ofisi tuhasanga abandi bantu bakorana nyine b'abagabo abo bagabo barambona ngo turirimbira ngo dore imbogo ngo turirimbire dore imbogo noneho ndavuga ni none ubwo batangiye kurumbwira ngo nindirimbe menya abatare bo nyambika amapingu nange ndicara neza nimeza neza nangira gushyoshyora ati ndaguza kugutukana none se ningiye kubantutse ati none se bamara kugutuka nawe ukabasubiza ugatukana kugeza ubwo bya bitutsi watukanye babifashe bakabitwoherereza ndavuga se nari nageze ngo ni wa mugore agiye kurega none burya nibyo bohereje ati wowe ati waragiye utukana n'umugore ibitutsi barabifata barabitwoherereza ati twebwe ntago dufunga gusa
ntago ari cyo dukora cyonyine tugira nabantu inama yego ati rero tugutumijeho kugira ngo tukugire inama wowe uravuga ngo wakoze indirimbo z'abayobozi z'amatora wowe ukagenda ukajya gutongana ati babayobozi bazakureba bongere barebe wakoze ibintu bidafite umuco na discipline y'abanyarwanda kazi ati ikintu twaguhamagarije rero ati muzasubira gukora ibiganiro byo gutongana mukongera gutongana mugahanganira kuri YouTube ati birasa nko gukomanga ku muryango wa gereza ati gutonganira mu ruhame si tuvuze ko abantu badatukana ariko noneho mugatukanira iyo ngiyo ntibize kuki mu ruhame kuri YouTube ngo bize mu ruhame ati rero twebwe ati ntago wari ugufunga gusa tugira nabantu inama atari ko byakanga bigakomeza ati tukagira gute tukanagufunga ati rero icyo nicyo tuguhamagarije ati hari umuyobozi mukuru ushaka kukuganiriza akakugira inama ari mu nama atari ko ibyo ari bukubwire nibyo natwe tugize gute tukubwiye ubwo nano bamamagara abantu ati nihagira umuntu witaba bataza kugira ngo twagufunze ugasanga bakoze inkuru batangiye gukora inkuru zitari zo atubihore nihagira umuntu witaba se nta muntu ugeze ubwira yuko uri hano ni ntawe ubwo rero barambira ngo nimbe nicaye ntegereze uwo muntu uko ava mu nama inama iza kurangira barambira ati ngwino hejuru yasoje ubwo turagenda aranganiriza arambira ati kugira ngo utongane aya magambo ameze gutya na gutya byagenze bite ati ni wowe wabwiye uriya mugore ngo azafata itorosha muri ke muri nyina cyane we wabikubwiye nti ni we wabimbwiye ati rero bigaragara byo mwarahanganye ariko twebwe nk'abayobozi ntago tubikunda ati dushaka ibiganiro byo kuzamura urubyiruko tugashaka ikiganiro cy'akaririmbo runaka tugashaka ikiganiro cyo guhana mugenzi wawe ku kintu yakoze runaka ntago dushaka ibiganiro by'iki by'ibitotsi ati rero twebwe si uko turera ntago ari uko duteye ati ikintu kibi tubonye kitari cyiza turaguhamagara tukakikubwira yego ubwo rero ngingira ibihe byiza no mu gutambo na baramperekeje ngewe na najyaga njya numva abantu bavuga bati serivisi za leta ni nziza ariko ntago nari nzi ko leta igira umwanya wo gufata umuntu nkaho yamubyaye nkaho ari umubyeyi we ubwo rero ngewe ndabashimira cyane barakoze ubwo nikangaga yuko nta muntu navushije amaraso nkikanga ko nta cyaki kiremereye bamfatanye nkavuga nibyanze bikunze na uri bumfunge ubwo rero ngewe ndabashimira cyane Imana ibaho umugisha kuko bajya bafata umwanya wabo bakava kuri ya mashini yabo bakava no mu bitabo byabo bakajya kureba umunyarwanda bakamubwira ngo iki ni iki kure essence yawo no tubizirikana kure essence yabo ngewe rero kera nigeze njya gukura ibijumbo uziko habanje kuza abapolisi rura rwego rwaje nyuma ya polisi ubundi none nkajya numva ngo haje ngo urwego ngo rwa leta ngo ruzajya rukorana n'abaturage ngo rushobora gusanga umuturage ngo ahari ngo ariko ngo urwo rwego ngo umenye rwasizweho na perezida wa repubulika wa mugani koko niwe warusise Ega no mubyeyi ubwo rero ngiye wari bunda yishimira cyane mbonereho no kubwira n'urubyiruko ngera ari Valentine se ndabona itabukora imeze ariko iyo mpongye nk'umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umusore mutoya ufite ibitekerezo ariko unywa itabi mba numva bimpabaje iyo mbonye nk'umucuruzi avuga ngo nta kindi kintu yacuruza sibye fraude ya kanyanga mba numva mbabaye kuko uburi guhemukira u Rwanda ejo bazagufata bagufunge usanga umuryango wawe utangiye kurira ngo umuntu arafunze kandi nawe waragiye ukora ibyo itagira gute itemera ye burya rero kuba umuturage mwiza ni ukubahiriza amategeko y'ukuyoboye icyo ubona temera ukagire kugashakira handi so uravuze uti kuri njyewe ribu no mubyeyi kandi uko nababyeyi ubona waragize ubwoba babona ngo barugiye mbarara ngo ari kubona ngo ufite amafaranga ngo wajye ngo ugatega ngo ukajya Uganda ariko nese ndajya Uganda gukora iki none hari umukobwa w'umupasiteri uraraduhamagara yarambwiye ngo nzaze kumusura ngo muhamagara nyine ngo umubwire ngo uje kumusura ni no amasengesho azabuze ribu kuguhamagara ngo nimuhamagare ngo mubwire ngo nje kumusura ngo njye kwihisha yo we ngo njye kwihisha Uganda ntacyo nihisha nta muntu nihisha nindagiye ntuhugu uze kunzanira ibiryo cyangwa uze no gutora urufunguzo nindagutarukira so Valentine kuri wowe kubona RIB sibyo uvuga uti njye sinje kubera wenda ubwo bwo wari ufite bo bakakumva nk'ababyeyi bakaza kukwirebera mu rugo nk'umunyarwanda kazi ukunda igihugu wabyakiriye ute
uzi ukuntu nabyakiriye eh byanyeretse yuko leta y'u Rwanda ikunda umuturage wayo leta y'u Rwanda ikunda umuturage wayo kuko nimba bo hari urwego rushobora kubona ikintu kitari cyiza ubwo bakihagurukira baza kukikubuza urumva rero ko leta y'u Rwanda ikunda umuturage wayo eh okay umaze kuhagera hari ukuntu tugirwa nkanje ngize ubwoba ngiyewe icyuya kijya kiva mu kwa kikikubita hasi nyumva tumeze nk'igitonyanga kikaba mu kwa kikikubita hasi nyumva ngize ngo ratitimira ariko abakobwa babenshi hageye binyaraho kubera ubwoba uziko ari ukuntu wagira ubwoba bikarangira rwose bibaye pe Ketse banyambitse amapingu nibwo nakenyaraho nka hariya barakujyana wagera mu modoka bakakubwira ngo umuru bakagenda nyine mbese bakuganiriza ku buryo banakwibagiza nibyo wari gutekereza byose eh agenda kwiganiriza bisa yee ubundi njyewe maze guhura n'inzego za leta zitandukanye ubundi leta igushyiraho igitsure kubera ikintu wakoze Iyo na ari ikintu bari kukubaza n'amandazi uko bari abasirikare bayakugurira we n'amandazi barakugura n'amabombo kugira ngo ubabwire gahunda zose ubarangire n'amayira ariko iyo ariko se barakubwira ati utaza kongera kujya wiri gudusebya ati ubundi niba umuntu uri umuntu wa mwibiraga iki ati nimba ataye n'ikintu ntiwakimuha ati twebwe rero ntago ari uko dukora ntago dushaka amafuti ubundi mbese bagutwara bitewe niko sufite ye nimba ari ibyo tabe bakakubwira ati are tugende uje kutwereka ahantu riri kandi niba hari nabo mukungitse hano muri karitsiye muturangira ubundi buhungu musangira ayo matabe mbese bagutwara bitewe mutazakora icyaha mukagira ngo leta ngo ko yarembereje vuba ngo niko izakurembereza ntago ibyaha bingana muri leta cyane ntago ibyaha bingana mutazagenda mugakora ibyaha ngo ubwo vuba ngo bamurembereje ngo bamuvugirije ubuhuha ngo nawe bazakuvugiriza ku cyaha runaka bo rero bagutwara bitewe n'icyaha wakoze ye urabona rero muri buriya buryo ni nk'umubyeyi barakubwira ati ibi ngibi ntukabikore ahangaha wakoze amakosa hano nawe wamubwiye nabi bitewe n'uko ari icyaha mwahanganye mwese tazagira ngo uzavusha umuntu amaraso ngo ntuzamupfukishe tazagira ngo uzamena amaraso y'umuntu ngo ntuzamuvuze bo mbese bakugira inama mu murongo w'ikosa wakoze Valentine nyuma yo kwitaba Rwanda Investigation Bureau ngo ikigo cy'igihugu cy'ubugenza cyaha ariyo RIB hari ukuntu tuvuga urugero nkanjye mvuye mu ihekaru hekaru z'icyari cyo hekaru ni iki muri kiliziya yumviyeho gusenga mu misa mu misa mvuze ishapuri harya nta nkavuga nti aka kanyagwa ka rukoro nkavuyeho iki sinzongera gutukana nyine nkavanayo ingamba nshya kandi umwazi satani akongera akanganza urumva Valentine nyuma kwitaba Ribo ikamubera umubyeyi ikamukosora ikamwereka ibintu bitari byiza ni wavanye izihe ngamba njyewe nta ngamba navanye ahubwo nabakunze ati wabakundiye iki nabakundiye ko oya nabakundiye ko bamenya icyaha kitaraba hari akarimbo njya nkunda akavuga ngo mukumira icyaha kitaraba utanga amakuru kandi muyatangire ku gihe mfashe mufashe umenye nkumenye tutizanye imbaraga twiyubakira u Rwanda iyo ndirimbo ngira ngo ni polisi rero bo mbese ni abantu bashaka gukumira icyaha kitaraba ntago bakunda ikintu kiguma kuba kenshi ye kiguma kuba kenshi kikagira aho cyitwa iki ikosa buriya kuza gutukana kuriya natwe tuba tuzi ko ari bibi ariko ukabikorera iki umujinya ukabikorera umujinya rimwe na rimwe rero hari n'abahangana bakanga gutandukana mpaka barwanye rero bicyo babanga banga kuguma guhangana ugutukana se sinzi uwo twahuye mu gitondo arambwira ngo ni kwa mutimbwe ntumutimbwe ni wowe gutukana uratukana ahubwo icyabanga ni ugutonganira mu ruhame bakavuga ati nka buriya uvuze ngo uriya ni imbwa akazi ati tuvuge ko rwa rwego rwose rw'abagore harimo n'abayobozi babibona nabi kandi nabo bakumva yuko cya gitutsi
ukibatukiye mu ruhame ukibatutse bose ati bakumva ko cyagitutsi bose ukibatutse ati naho ubundi ibyo byo guhangana ho abaturage barahangana bitewe n'ikintu bapfuye atari ko twicyo twanga twanga umuntu uzagutukanira kwitangaza makuru okay abantu dukuri kibaze kunyubutsa urubyiruko imyaka iracyari 35 cyangwa 30 baraza kumbwira ndakeka ukiri mu rubyiruko weho iyo umuntu ahuye n'ibintu nk'ibi ngibi ushaka kuvuga kuti nange ubwange ndinjira muri campaign yo gushishikariza urubyiruko kutanywa ibiyobyabwenge kudakora ibi ngibi ese Valentine twaba tugiye kumubona mu ishusho nshya aza nko mu itangazamakuru n'akavuga ati urubyiruko mwirinde ibi ngibi bagore mwirinde ibi ngibi bagabo mwirinde ibi ngibi ishusho twiteye ko twayikubonamo ngewe natangiye kare mbibabwira nge Valentine mu buzima bwanjye si njya menya itabi ngo rimera rite iyo mbonye nk'umwana uri kurinywa numva mbabaye kandi iyo bagize gutya bakabafata bakabajyana kubafunga urumva ko nimba hari business yiwe yaratangiye iradindira niba ubyibuka neza nababwiye ngo kuki wowe wumva wakora icyo leta yanga hari abantu bacuruza ngo nabafutuzi niba arabafutuzi ugasanga umuntu acuruza fraud umuntu aracuruza fraud uracuruza igicuruzo cyawe wihishe kubera iki ayo mafaranga ubona muri ibyo bicuruzwa leta itemera wabiretse ugashakiraho leta yemera ntucuruze wihishe ko nufatwa na twatundi waririragaho dukya nta turi bubone ngiyewe rero mba numva message nabaha nimba leta yawe ikubwira ngo wicuruze icyo byabwenge ugicuruze iki ejo ni gufata ko baragufunga bakakugenera ibihano byateganyijwe ugasangana twatundi witagudukiya nta twubonye gye rero message mpaba bana bose baba ari babandi bakubita abantu bakabavusha amaraso hari umwana ushimishwa no gufata ibuye akumva yuko yasiga kuvushije amaraso bari ya bose nibajya bahura nabo nkangi bu Valentine mba nifitiye umushinga wo kwigurira wenda nkuduhene ubu ninjya gufungwa ntagaye nzongera kugura ubwo rero ngemba numva yuko mbese uko nakiga ariko nawe wakiga nibuze ngo leta yawe ese nyoko we iyo ugiye ahantu ugataka gukubita akakubwira ngo watinze usubirayo ye na leta rero nayo warukwiye kumenya yuko ibyo yanga na ukwiye kugira gute kubyanga reka twisubira kera Valentine kiza mu mujyi undi kuba nagiye mu mukano wo gusubira kera twirimbe ka dore imbogo ndumva sitari mba ariko ni ubu hagezweho kabongoma kabongoma se nyese wa indi dore mbogo iko icyo igihe ubu hagezweho kabeho ngoma ni yugezweho se karahanyuze bajye bazirira yo gushira hanze usu byumva ari nyaza katurimbe turimo twakera cyangwa makanyaga buduru ntarebe dore imbogo dore imvubu dore impara dore imbogo dore imvubu dore impara uzazurebe urwanda rw'abanyarwanda seko twabaye abafana ari hari umwanda kuri njye nk'ikigoma ze ngo ngabantu ntibazagikunda gasa turagikunda ko tuzagikurushije uzi ukuntu nagisiri mu bungu kibita kunyerera nka medi kwa ko kiranyerera umuziki akuntu tuntu tw'amapa agenda gutya akandika ni izina rye mu mapa yego ariko amashiki ari umukobwa turi gutereta kagasake nk'ibi bizi ko zaka umukobwa yareze ese urukundo rureba ku mashuri ndabizi se uzakabona umuko w'inyamasheke bamuhisake kandi akayirya wenyine icyo se nzayimara se bazagita ikigwari n'ingera ye utayimara nyine uzayisangira n'uzaba wakwambarira bazagita ikigwari n'utayimara uzahuza wakwambariye mu isangiri gituma ujisho niwe uzamperekeza muzayisangira nuko bizarangira rero si ubukwe kuvuga ati se wabaye uwo umbera umukwe ko ndi wari wowe w'inzobe akaba ushyizemo ntago ari sawa akaba ushyizemo ntago ari sawa uza kwizera urabona dushe umubogari bibaze ugiye kurambagiza hano uwaguherekeje akaba ari we basaba ko babera umukwe ese nibyo bari kuri buza hajya ni inyamashe kiri karongi voteye ku kibuye ako kantu njya nkumva kabiruka kabiruka ntuza muri filime ahubwo mana wenge mujye mureka gonzeta tariki 11 ukwezi kwa kabiri hari umugabo witwaga kabiruka nawe yasuye mugenzi we ni ku kibuye hari hirya ikarongi muri karongi yarangiye ari we ukanye umugore kandi yari yamuherekeje ako nawe ni umwana mubi we ko se ni yahe mu cyundi mwana nawe reka ko hoteli kidomange wageze ngo ngusuye sibyarangira nk'uwegukanye
Asa Valenti, curge cu Jezeu, uco iubon, umugabo awe, uboi ni musoro gutere tanin, kagusva ko umuvera umugori, akaramu bishobazwa kugukwa, bishobazwa gukora ubukwe, ufite amafaranga wowe wabyikoreshereza. Umva nabikora. Mese harije mama mukunda nari umukene. Kandi ya mafaranga uyafite none warindirira kuyamerera mwihembe cyangwa ngo ugiye yabikamo hariji wacu hari umukobwa umeze imyaka 40 bajyaga bamuvugira aho ngo arabika akiri mu rugo se nyine nawe wazarinda ubika naya wenda afite akana nta mwana agira amaze imyaka 47 cyane ukaje tubesha ni ukuri kw'Imana kwa mwijuru twa mukari uraza hano mu mujyi ukatubesha ukatigira iboni yitwa mukarima yica iwabo 47 kawasanga rinda mwiza yabaye umukecuru byararangiye agira umusore utabara atabara ibiki byararangiye da ejo 47 nakwicara nkajyanirira ibyanjye cyazasuga yabifite nyine nta amafaranga afite yakiza kuba yafite bari kumujyana abasore bakunda amafaranga kubi yashaka rero tukujyane mujyane tukugira umugore ntayo nabahamwe yo wowe urayafite si ukuvuga ngo inzu yarakunaniye burya hari umusore uha amafaranga ari ukuharebye ibikorwa bye akasakara bamba akazamura inzu kuyisakara ikamunanira burya aho undi nimba wowe mukobwa mukundana yamuhe ko yagize igitekerezo cyo kuyizamura ikibazo ari igihe uhaye umusore amafaranga ngo yubake inzu bikarangira yishakiye undi ishaka inzu ariwe mwayifatanyije kuyubaka none se wowe wajya kuyamuha atakujyanye mu murenge abantu benshi baroga nabigenze gutyo nyine wabanza ukanjyana mu murenge ubundi nkayaguha kamanzu kamanika kaboko kwebwe ari ntwacu ninzu zaho ntago ziba zihenze 2400 bisakara inzu 2300 bikayisakara siyama batise y'umweru zo mu cyaro nyene z'amabati y'umweru ugacira n'inkarakara nkiza inkarakara zo 2400 ngahe itakama mu gifite mu musozi cyangwa utuye mu kibaya urumva ariko biba bidahenze ubwo ukuntu nkuzi wowe ukuntu usigaye wiyo umva naya sakambura da yazanye undi nagenda nkurira n'intuze na harya ni igiki urwego se oya inyundo nazana inyundo nkurira nkayisakambura aho turayivamo ndakakwambura warageze ukajya kuyagurisha nayisakambura kuri kw'Imana wasanye undi ari njyewe wayikubakiye ko byarangira aguhitanye uwo mugore umva nayisakambura umugore ku mugabo babiri bahuye dore ni gutya ni igipfunsi ku kintu uzarebe nuko bani batarabi bakoreye avuga turayisakambura ariko watwishe umwe apfe muri twe mbere yuko usakambura iyo nzu nyine nawe uyisakara yakujyanye ku murenge rose ni ugupfa kumuhereza ngo ugende usakare uzarinda uzabura ubwenge umenene nyama ukamenya agasozi se nyine azabura ubwenge umenene nyama urabanza ukaya mu murenge ukabona kugira gute umusakarira yanze ariko umufu wabanje no kusoma wa mugani wawe di tutaramanika kabo kundi wabukora ibi zabura ubwenge umenene nyama basobanye wabona uzashaka kumugabora ntazamushaka ari jari igihe imana yagennye ntazi akubye buze imyaka 2 imyaka 2 cyose abagabo babonekeye mu nsengero kandi hari ahantu umusengero ntago haza abagabo uzantu tuye gusengera ariko ahantu mu ishyamba wira intuzi kanyarira hari asaba abagabo baza nyine karako nge nagiye yo barambira ati umugabo wawe mu bamuhahuriye ariko ntago asenga ati kandi wamunyuzeho uje hane kanyarira reka da amunyuzeho mu gasantere se abizi se ko ariko bambwiye ahuri kanyarira ibaye iba muri Kigali ibaye hirya y'i Kigali urateka ukagera kuri iyo nzu ukagendera hirya murango kwagendera iryiyo yego nanjye nzajyayo ndee na mpakuru ngo atumunyuzeho ati mwamuhahuriye ariko ntago asenga so n'umugabo usanga ari cyatwaye udasenga nako njye ntago nkunda umugabo usenga umugabo usenga akirirwa mu butayu mbabarada umuryango wanjye wasonze po akagenda akirirwa azerera bibiliya ngo ajye gusenga ngo ngo ari mu masengesho yego nyine ari gushaka umwuka wera nge se mukunda bene uwo mugabo ese si umwuka usa masengesho atunga urugo nkirirwa mpinga njye nyine nkateka umugabo agatango yiriwe mu masengesho asengera urwo asengera kuri urwo yabyutse se agapfukama agasenga amara gupfukama agasenga akajya mu mirimo ye ese wagize ngo izo mbaraga wabonye si wowe ubikesha ko yiriwe mu masengesho umugabo uri kugenda ngo nabibirangwa ari mu masengesho nawe ni umunebwe nawe ano kubuga bafuza bameza ati nabarira nawe
nyine wa mgabo uzinduka gasenga nimba ari kujya ku rusengero nje uziko nabatirijwe mu badivi akazindo hajya ku rusengero niba ari ndirimbo ya 200 mu gitabaririmba agakurikiza mbese uzisenge mu gitondo ko badivi bajya gusenga burya saa moya iyo uvuye gusenga utangira imirimo yawe nimba ari guhinga ukazamura ikivi saa saba ukabura cyushije ugataha niba ari kujya kurepeta muri korari ukagenda saa 9 ukarepeta ugataha akuzi wa mugabo uzagenda ngo yagiye ngo mu butumwa ngo kukibuye hano igihe wumva ngo bamufunze ukarara uhangayitse ngo yagiye ngo mu butumwa ngo rusize ngo Imana ngo yamutumyeyo bakagera naho bavuga ngo muri abanyamitwe reba nkwereke hari ukuntu baza umukobwa uti umugabo wumva ushaka ni uwe ati nshaka umugabo ufite amadiredi rumva ayo madiredi se ntayashonaho Wambara ya makabutura ya chitse deshire. Nyine nuwa madera dini mngiza. Ariko biterwa n'igihari. So, vava reka dusoze. Reka dusoze. So, ndasoreza ku kino nihora. Ndabizi. Ndasoreza ku karirimbo. Soreza ku byo ushaka. Soreza ku kadiho. Kansoreze kuri gugugu. Eh, ari uracyayibuka. Ariko nayibagirwase. Burujitu uziko yayimpereye nta mirandirimbo. Ego yari intama. Am gati bavuza azu yindirimbire. Bisho buri. Kuna mbona rambuye za bitanu. Shasha. Mirongo 5. Atakiragenda guri ntawe. Imani muho mugisha nokuri. Nokuri yarakoze. Kandi mugwiza kugenda abana amafaranga menshi. Ahubwo twaraburanye neza neza. Nuko za mama gahindu kamugura uti ndagukumbuye mama umeze ute mu byeye. Kuva kera uwakora gija hawese yasindukaga kare. Yiruka nka kunuma he he ndagushimira kuko nigeze niruka nka kunuma wampaye igitambo gikomeye ngese nigeze niruka nka kunuma he he ndagushimira kuko nigeze niruka nka kunuma gu ngese nigeze niruka nka kunuma. So reka mbashire mwese dukurikira ku rugendo TV rwo kiganagiraye na Vava Valentine Juru yaravuye kwitaba ikigo cy'igihugu cy'ubugenzacyaha ni Rwanda Investigation Bureau kugira ngo bamukosore hari ikintu nibagiye kukubaza abakira nimba ngo ari abaki niba ngo ari bande nibagiwe nzabikubaza nibikibuka abantu hari abantu babakora muri izo nzego ngo niba ngo ari abaki bagenzacyaha se boya nzabikubaza nibagera kubyibuka hasha uzabimbwira. So ndavuga ngo nukwirinda ibyaha tuzakora ibintu biri mu murongo neza cyane. Nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga Katari ukatavuga ari insoro usashimwe pfundi masha project PZ. Sombrero yo boyo dano vava wakoze cyane mane guha umugisha kandi ikugwiriza ibiceri. Kugira uzaho n'umugabo wishimira kuko hagezweho abakobwa bafite amafaranga. Namwe burya murabibona twageze ngo ni ibanga twarikomeyeho turiryamaho. Reka reka turabizi ko ibintu dushaka. Udafite akantu. No, ne urya murabizi muzige muvuga ku mugaragara. Utayafite skrida, mubeshe se. Ari je umuyobozi wacu w'umurenge wa Kirimbi ajya asezeranisha abagenda akababwira ngo mbere yuko muza gufata kuri ribendera ni mube musohotse mubanze muruhuke mubanze mubitekereze. Nimba nta dufaranga duhaye ukumva hirya hari watubonye utaza kwisubiraho. Ubwo abageni bagasohoka bakaba baganira. Hashira nk'iminota 30 bakongera bakinjira ariko njye uri amuyobozi naramukunze. Ako biba ari sawa nyine. Ati bintu muje gukora muje kubikora mubizi cyangwa nugupfa kuza ejo muraba mwatandukanye. Sawa kwa ukuntu haza umuntu ufite furusi ugasanga bikurikira amafaranga da. Nuko ati aho nuzabwira umugore ngo niyigisha abana niba utabigishije urigendeye. Nuko sha nyine mbese mve mana n'umuntu mwiza mbese asezeranye abageni neza Imana imugwiza uburame nawe akira ashyira umukobwa wanjye.